ubu Davis D uwo mutipe wari uri kumwe no mukobwa kuko Davis D yamushakishaga nk'uruhindu n'ukuvuga ngo Davis D yamaje gufata ibihumbi 200 abihereza uwo mutipe amushimira amubwira ati thank you wa mwana wamungejejeho wa mwana ati thank you so much wa mwana namugezeho ati ubunange muri weekend ndameze neza nawe gendure ukugira gute muri bya bihumbi 200 enjoying harakantu gato Davis yibagiwe akantu gato Davis yibagiwe turivuze kugarukaho cyane Hello guys, turabasuhuje bakunzi ba Rema Empire. Turagaruse rero. Turagaruse nizera yuko mumeze neza aho muherereye hose, ndizera ko amahoro ya gasana akomeje kubigaragariza, ndizera ko mumeze fresh cyane. Uyu mubona bamwita Rema Empire. Ndiyo ndi nyibangita pass. Kuri inshuro Rema meze gute? Bere na bere meze gute? Bro. Bere yuko ngira hano kuri. Bimeze fresh man, ibintu byose ni fresh, life is good. Chimi Rwanda we kwicara hazaza no duhanza amaso. Let's boost that you can together, you can. Haya we go. Haya we go. Bro, tukuba tayo rero. Eh. Na mayoera. Ni fresh. Ya ndi bitango ni yo. Ni chogere mu nguba. Ubwami bw'abagore. Ya gona gariwo. Ya gariwo. Ahubwo ndi umwami w'umugore. Umwe. Ariko ndi umwami w'abagore ahubwo ndi umwami w'umugore. Nana musuhuza cyane ahubwo. Kuko turahari je nago bari. Ah musuhuza cyane. Ubwo bwarahari. Ariko bro, you look fresh. Ah, thank you so much, bro. Oh man, thank you, friend. Tutono nani tuko nahisemo kubera ko nabonaga ritwo nyine ndajya mba nambaye igihe cyose uzi ko mba nambaye igihe cyose se tumfasha mu buryo bwo kureba mashini turakubere bya danje aya thank you bro come on Rema dukubise tubangura yego ukwizinga mu magambo nibyo nibyo niko biba bikoresha nk'ahantu habe bwo kwizinga je yanatashe ubukwe mani bakazana ibintu byari amagambo mashaka igikorwa kigomba kujyaho uko bahita bavuga ngo abasaza bakabanza yanumvisha ati mukarabye mubanze musenge ubundi bakarabye abantu Niko ndo mashaka. Abantu bete batamuka bagenda banyura kuri bife. Ibintu by'ubwoko bwinshi cyane. Bisanzwe yaraho ugera kora bisanzwe. Rema rero hari icyo nshaka ko tuvuga hari topic nshaka ko tuganiraho. Hari ku rubuga rwa Instagram. Yego. Uwitwa Davis D. Shaboy umwami w'abakobwa. Shaboy. Umwami w'abakobwa. Yagize gutyo mu minsi ishize. Irari rimugeza habi. Irari rimugeza habi. Ararikorana. Umusesenguzi rero. Umusesenguzi. Mba nahageze. Mba nahageze. Tukabanza tukamenya. What going on? Davis D. Irari rwose. Sinzi niba ahita agaragaza ifoto. Ishusho iri hagati mu bahanzi muri rusange ariko kubera iki ni ukubera iki bihita bigaragara ni ukubera iki abasani bakunda kugira bakunze ko bagize bamaze kugira agafemo bakunze ko kuba biragenda niyo mpamvu iriya mpamvu igomba gukonveka n'ubundi bababyeyi bacyumva ko atakingira umukobwa we umuntu w'umuhanzi cyangwa w'umustari ngira ngo urabizi kuri The Ben byabanje kubaho ko bashatse kubanza kumimapamera kubera ko bavuga ati abastari ni ukugenda bahindura ahageze agira gute ati niko bimeze kurabona ibiri kubaho biri kuza kudukonveka ko biriya bintu nyine bisanzwe biba tukiraho ngaho ngira ngo ifoto barayibona yo mukobwa Davis aheruka kuba ari kwitemberera niko byatangiye ako ka video narakabonye yari gutembera noneho abona umutipe yinjiza umwana
ubwana ubona ko nyine ari navuga ari attractive kumureba navuga ko ari attractive kumureba Davis dai mu modoka aravuga ati yahise nyine kujya wumirwa to arwerwa aravuga ati mbega umwana uriya mwana jambo yavuze aravuga ati uriya mwana namubona nte namubona nte ibyo bintu byagarutsweho n'itangazamakuru ritandukanye mu gihugu cy'u Rwanda aho bagendaga bibaza ati Davis Dirari naho ri kugeze ibiki we know that Davis D afite umwana oja oya biriya biriya bino nago wenda reka twemere ko ushobora kumubona ukumva nyine ari attractive kuri we ariko se bavuga turemanye yego ndabyumva turabiremanye ariko ntago kutikontrola tubiremanye reka ngemere biravugwa buretse gato buretse twatwemeranye ikintu kimwe biravugwa ko irara abagabo turariremanye ariko wibuke neza ko kuri kontrola nabyo turabiremanye ahubwo icyo tutaremanye ni ukutikontrola gutikontrola ubwo waba warangijwe nta wundi mukobwa narafite na nk'umu girlfriend we cyangwa se wundi mukobwa akundana no imagine yourself Davis turabizi neza ko afite umwana nese uwo mwana yamubyaranye n'igiti uyo kugira umwana reka tureke kwirwa dufatanye sergat Davis reka tureke kwirwa wenda dufokasinga ku mugore babyaranye ahubwo se umwana uziko uriya mukobwa atari nyina uzareba kare aka video akumva Davis arimo aravuga ati uriya mwana aramushaka umustarara nyine no buzima kwa star umwana we azakura umeze umwana ni invitinga umukobwa mu nzu ubwo urumvise azamubuza kandi yarabonye video isamubwira ati ise arimo nawe arakururwa n'umukobwa ngo nuko yabonye ateye neza afite nyashi kuko cyo kiri yavugaga ati mbega nyashi mbega what nyine bigaragaza ko nyine yakuruwe cyane byo ku rwego rwo hejuru aka kanya nibwo Davis D yamaje guhemba urabizi ko uriya mu baby yinjiranye n'undi musore yinjiranye n'undi muti nakwibaza ariko ra mutipe buriya Davis D atabashe no kuba babona nk'amafoto ye burawo ntago yabayenda afite nk'ubwamamare runaka birashoboka cyane no kuba adafite ubwo bwamamare ariko akaba ari umuntu ukomeye cyangwa se akaba akora izindi business akaba ari umudiramani ukora business zitanduye zisanzwe akumva aramwishimiye nubwo Davis D uwo mutipe wari uri kumwe n'uwo mukobwa kuko Davis D yamushakishaga nk'uruhindu ni ukuvuga ngo Davis D yamaje gufata ibihumbi 200 abihereza uwo mutipe amushimira amubwira ati thank you wa mwana wamungejejeho wa mwana ati thank you so much wa mwana namugezeho ati ubu nanjye muri weekend ndameze neza nawe genda urebe uko gira gute muri bya bihumbi 200 enjoying hari akantu gato Davis yibagiwe turibuze kugarukaho cyane Davis yohereje ariya amafaranga 200 agotwa ko kuri konti nta mafaranga na make asigayeho ngira ngo nimba wabibonye neza ukareba kuri balance yasigayeho zero bigaragaza neza ko Davis nta ni mafaranga yari afite kuki kuri balance 200 yose yari afite yose buretse gato tuzagaruke kuri aka buretse gato Davis D niba yishyuye amafaranga 200 okay niba yishyuye 200 akayishyura uriya muntu zimwe sinzi niba navuga ko ari girls dira navuga ko wacu ariko ntabwo twabivuga gutyo ariko nuvuga ngo niba yafashe imyambaro biri ibihumbi 200 agabifata akabyishyura uwamugejeje nk'umukobwa 200 ibihumbi 200 by'amafaranga y'u Rwanda ibihumbi 200 by'amafaranga y'u Rwanda konti ya Davis D igasigariraho igasigaraho amafaranga 00 wenda reka twishime ko atari mayina 0 ni 00 urumva ni ikigaragaza neza ko ariyo Davis yari afite imbere n'inyuma noneho ubwo ngubwo turaza kwibaza niba yaspendinze amafaranga 200 yishyura umuntu wamuzaniye umukobwa we ko yahamye ko weekend ameze neza ubwo araza guspendinga ngahe arasigara mu ideni araka credit
ariko wenda kana abastar wenda afite ubundi buryo babigenza kandi Davis wenda afite amakote menshi nasanga izina wenda ariho hariho 200 akaba izina wenda yahereje agasigaraho ze wenda izina na Davis afite ntago rimwemerera kujya mu kabari gaciriritse icyo cyo tukemera ngaho neza uriye mukobwe nawubwe ubona ko ari ku giciro cyo hejuru arahenze bro arahenze ari very expensive kuba nawubwe yumvise ko yahuye n'icyamare niyo yabatareza Bitewe n'uri kumushaka wari we urumva aravuga ati ndi gushakwa n'uwitwa Davis ni umuhanzi afite amafaranga urumva amafaranga akura muri za Europe mu bitaramo bitandukanye Davis yasigaranye 00 ikintu navuga rero kuri Irari rya Davis man ntago rikwi nta kindi nge nabivuga usibye kuvuga ati Noya Bible yo mwana kaona afite nyashi akora mwana ndabaka deka tubyuve nubwo buryo yiboneye umwana ariko se nugenda mu nzira uvuye mu rugo uri wera dutanga urugero uvuye mu rugo uri rega rya weekend gera nta nyine birumvikana rya weekend gera nta protest ndibaza ku search nakwa tay Friday buri nubundi ni Friday ni Friday urumva yibone chance adeka asanga no mihanda ari kugenda rya ari gushaka yabageze habi niba umuhanzi Davis dituzi kundirimo nyinshi zitandukanye amahita atanu gatonzi ni umu video maker ukora video ziri very expensive bro niba ageze ku rwego rwo gukatakata imihanda ashaka umwana wa weekend umeze neza areba buretse gato tubaze tugaruke kuri aka kantu gato kwifuza umugore wa mugenzi wawe this crime ni cyaha bro Icyo twari cyumvikane. Tuvuye kuri abuge bari kumwe. Kwifuza umugore wa mugenzi wawe ni cya. Ntabwo baba bavuze, ntago baba bavuze kuba ari umugore ari uwo mugore washatse, ari uwo mugabo ari uwo mugore yarashatse. Sibyo? Niba wowe ubwawe ufite umukobwa mwabyaranye. Ariko hari n'ukuntu. Ugeze ku rwego rwo kuzenguruka imihanda ushakisha umwana ufite nyashi. Turebe ura mutipe ariko ura musore. Nawe kwa tuvuga ko wenda ashobora kuba bate banasohokanye. Wowe ura mukobwa. Ushobora kuba bate basohokanye. Bari bajyanye he? Ushobora kuba ahantu binjiye. Birashoboka neza ko ahantu binjiye. Birashoboka kuba inshuti n'umuntu. Mwavuga ati tugahurira hari twara baye inshuti kuva kera. Tukagendana. Okay, birumvikana. Ariko se nanone uri mugabo ki uhagarara ukicara mu modoka, mu ntero nziza mu modoka nziza, ukabona umutipe atambukanye umukobwa. Biranashoboka ko aba ari mushikiwe. Birashoboka cyane. Then wo uri mu modoka ufite n'umwana. Kandi ntago wamubyaye ku gito wamubyaranye n'umuntu. Ukavuga ati ukaryiminwa, ukaryindimi. Ukavuga ati uriya mwana mbega nyashi mbega umubiri mbega itoto wabutandukanye n'abagabo bajya batubwira batwara amamodoka bakanyura ku banyeshuri ba high school bataha biga externe bagataha nono umugabo akaba atwaye imodoka agatahanyura mu muhanda kujya bari kugendaho n'abanyeshuri bari gutaha bikaba byanamuteza impanuka kubera kugenda areba ku majipo y'abakobwa urumva yakuruwe na bya bintu nyine Davis byamukureti nyashi bigatuma aba yakora impanuka kubera iki gukururwa naryarare ibi nyine wenda reka tubyemere kuko ari umwami w'abana arabyitana ni umwami w'abana so rero ngiye ikintu nabivugaho biriya bintu kuri Davis rwose ntago bikwiye rwose nk'umustari yisubire se byaba bitwaye iki se yashatse umugore byaba bitwaye iki ashatse umuto sarabyara ikintu navuga kuba turemanywe irari ntago turemanywe no kutari kontorora birashoboka neza ko ukontorora irari ryawe ijana ku ijana ntago ari uko buri mugabo wese ushatse umugore cyangwa buri musore wese ufite umukunzi ntago ari uko atabona uwundi mu mugore abagomba yes So I know person once said that master who is patient is a master for everything else. Urumva?
Urimo urumva ko kana? Ndibo kubyumva. Master. Or someone who is master of passion. Is a master for everything. Is a master of everything else. Niba ushoboye kwihangana nyine buri kimwe nyuza buri kimwe cyose uzagicamo tu wakibasha so rero kuba turemanye irari ntago bisobanuye ko tutagomba kuri kontrola ntago bisobanuye ko tutagomba ku amen agatubo agabanye none nimo biratwereka ishusho nyirizina iri mu bahanzi nyarwanda niba umuhanzi nyirizina tuzi gucyamamara mu video maker expressive video umu video meka ukora video zirenze guhera kera guhera zamani Davis umunyabiryo go cyo cyambere muzi akaba ari kuzenguruka imihanda areba nyashi z'abana akaba ari kuzenguruka imihanda areba nyashi z'abana ari kuri kuza ni ukuvuga ngo bro bro yo thank you bro ndagushimiye reka Davis utumwe ndakeka nabameze nkabuze rwose ntago bikwiye niyo waba uri umukapu niyo waba uri umukapu uri umujama niyo waba uri umukapu uri umujama ntago biba umuntu niba ushaka kugira umuntu umupatenari umuntu umwe abo wawe mufate umugire wawe umukobwa mubona uri munsi wajya haruka ukabona none se ubu Davis dinaza kuzenguruka yazengutse ahantu hamwe abona umukobwa ufite nyasha naza kuzenguruka none wa Kigali yose nimba bakiri kumwe ubu ngubu vara bro take you take you too bro